Yeah, but let's get to Bagan Grand Story, Dr. Crowd. Dr. Crowd, Coach Interview, PACKSON plays. You know, I come on Franga dance. I will suffer the tissue. Doctor, no patron de la mai. Because a cousin is no patron, we wish you. No patron de Kumuziki. Oro, a cousin of Buchinandi. The big Kira Wayne and the cafe. Shadida is a Morocco. Is a Morocco ever now. DJ Quay Mine is a Morocco and you. To get a little park in the war. The Tawi Chile, Kill Silk, Ramaka Pista. Kugira murugo none ndifite mwenye sana ni 2K kuzenje none eje y'ibihumbi bitatu arambya no US dollar no amanyarwanda kanze ni PSS yeje yo patron de capital wimusevya umwana wanyu Dr. Crowd naje niwe cyangwa utwese ka wimusevya Papa, you have received how much to be told that from? I know this is you're not getting home. I promise you more. I do a shooting and I promise you. In a promise. Private. Yeah, what's up? Yeah, go. And that's naga interview kuki mutari kudiringiza sasa unakumbaza two questions at once unakuwa ngiyicara haguruka ukabikora nawe icara haguruka just answer ayicara haguruka kokani sasa urambaje same no tugende pole wakabayumba zango ari any material iri recent washize hanze that's the perfect question come on generous cause no can be create wakabayumba zango you are a legend that's why I brought you wakabayumba zango hari indirimbo your latest any latest track uretse gushira hanze yo mze latest shokwe ari mwakishize ni latest kuri ngiye shokwe maze imyaka itanu yo latest kuri ngiye yes I have a latest song jina isinoma yitwa niki wibuka numara kuyumva neza niki wibuka then uzambaza ne bya collab no I follow you but nakandabe cyane when numara kumva niki in the recent music you have done I need to reach same hood no I have a same hood listen brother I have a new song with isinoma it's called niki wibuka after listening to that track, after this is going to be out, Me Prime and White Monkey. The song could have been out, but the only problem is because Prime is locked in. Yeah, I know. I'm working on a new song. Listen, I'm working on a new song. It's just going to be out very soon. It's called Gorillas, Me Betray, and try for the homies out there on the street. Say something like same hood. Try to do that. The other reason why we will never do a song like Same Hood or Revolution. Yeah. It's the point. Yeah, my point. My first point is all these artists that grow up. Them growing up, it doesn't mean that they can't sing. No. But they are dumb. No. They are dumb. No, you're asking at the same time. You're asking me. Sorry. At the same time, you're asking yourself. So what am I going to do? Sorry. Sorry. Yani kumeze ngumuntu bazana. Ariko ni mitsingi Baka, you are legend. Kambiri mambo is collab stakongera kuba. Yeah. Mambo ya mbere abajya bose baza gukura ntabwo bishoboka ko barakuze mu kwimba byarabanane no gukura kwabo nuko bafite inshingano zitandukanye imbere wabwiraga umuhanzi please ngwino muri studio saa tanu z'ijoro bakagaya kuvuga saa tanu ubwo na baby mama ntabwo bishoboka ndaboneka saa mbiri producer akubwira ngo simaye kurumva timing yonyine ikindi cya kabiri abahanzi bose bari bakuru bifuza buri muhanzi wese ari muri afite manager wiwe
kuyikorera wena probably akubwira nga uvuge n'undi mwanza akubwira ngo arimo nguyu yarazimye ashaka guturiraho ashaka kutugarukiraho so urumva it's really hard aho ikintu cyo bisaba reka makubite bana makino cyane makubite single makubite bana nese pa kuki umuziki mwadutereranye gutse ntabwo ngewe niba nkubwira simple kuki nkubwira simple nta zindi ndirimbo zasohotse se nyuma ya ntabwo ni wakunze ntabwo ariko ariyo nakora harimo wakunze mari zitse no ntabwo nakubwira sinchezo ari abantu when iyo wakunze nk'ukuntu ari umuntu ukunda reyo ubundi agakunda gasogi ubundi agakunda intersex so nibyo wakunze nk'ukuntu wambaye isengeri urumva wambonye ukuntu wambaye isengeri ibaze turi mu mbeho ariko wambaye isengeri ntabwo ushobora kubaza kuki wambaye nabonye Jordan nakubaza kuki wambaye isengeri mu mbeho kuki utambaye kuki utifubitse nkanjye nakubaza ariko nicyo isi yawe nanjye nakubaza kuki utambaye jacket kuki utifubitse kandi turi mu mbeho kuki wambaye isengeri kandi isengeri bayambara hari izuba ariko satido ubwitabire bwari bwinshi for me hip hop was when Pifra nusoza nanjye miteme yanjye no you are my guest iyi beef ya Kendrick Lamar na Drake is very kiddish yo ku giti cyanjye ariko ari iminsi don't know like us ariko uzi beef ya Tupac Shakur na B.I.G uzumve hirima uzumva ngo faster factor bitch ibyo byose ndabizi neza kibazo nawe bahita kwiza n'akakanya ukinye they not like us beat yonyine iraguhaguruka beat yonyine iraguhagurutsa yonyine ariko beat bw'ubu ngo ni beef ariko gender kiss like the old schools respect yende kabwije ikibazo warambaza ukamvugira no problem yeah ndiwe mbaje ma time nanjye gwe time sibyo ngeka mbwira ikintu kimwe brother ariko sorry I want this new conversation here imezing a DJ Adams DJ Adams nukubango kama noneze kama DJ Adams wakanyishi ibaza ariko murata natarumva nazira mubwira bakwego kama sasa kuhakaje turi kuhakaje